No, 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 no. Ikinzanye hano uwo munsi ni ukubaha amakuru y'ibyabaye hariya mu cyaro. Umugabo yagiye isafari, mu kugaruka abagize guhushya, abwira umugore ati: "Ndashaka tubikore." Umugore aramwangira ata, umugore aramwangira. Umugabo niko gusohoka, abafashe ngo ku ngufu. Reka turebe kuri comment ziri kuvugwa hano, abantu bagenda bavugaho. Uwa mbere yitwa Niyonkuru, aba aravuze ngo: "Ubwo se nk'uwo mugabo wafashe inkoko ku ngufu, ku maguru meza yayibonanaga cyangwa ku munwa mwiza n'utugize ayihaye se?" Undi nawe ati: "Ku maguru meza se, ku mabuno igenda izunguza?" Ayo niyo makuru nari mbafitiye nonaha muri aka kanya.